kumva iyi ndirimbo cyangwa se kuyibona uhita wibwira neza ikintu kituzanye hano. Uyu munsi nk'uko mubibona tuje kuganira ku muhanzi bita Amaron twese tuzi Hit, umuhanzi twemera cyane turi benshi. Ni umuhanzi ukunzwe cyane hano mu Rwanda, ukunzwe n'abatari bakeya, dore ko ku rubuga rwe rwa YouTube akurikirwa n'abantu barenga 169,000 kuri channel ye. Nk'abatindiye rero, uyu muhanzi Amaron amazina ye nyakuri yitwa Bizimana Amani. Ise umubyara bamwita Amran, ho nyina cyangwa se mama we yitwa Uwamahoro Habiba. Amaron rero yavutse mu mwaka w'1996, avukira mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburasirazuba. Mu mashuri y'abanza yayize ahitwa Kagarama Secondary School, nyuma yaje kuyakomereza ahitwa muri IPRC Kicukiro. Amaron rero yatangiye umuziki ari umuraperi, nyuma aza kubihindura, yaje kubona ko nta kantu kagaragaramo karimo katuma aguma kuba umuraperi, kuko akenshi yabonaga yuko injyana ya rap akenshi itari ikunzwe cyane mu Rwanda. Nyuma yaje kubivamo rero yerekera mu njyana ya Afrobeat ayivanga na R&B. Amaron rero yaje kujya muri entertainment cyangwa se muri label y'uwitwa DJ Pius yitwaga 1K muri 2021. Amaron rero ni umuhanzi wakoze hit, mwese murabizi. Yaje gukora indirimbo zirakundwa cyane ku rwego rwo hejuru, ziza gukundwa n'abatari bakeya, haba ku rubuga rwe rwa Instagram, Facebook ndetse n'ahandi hose hacurangirwa imiziki, ndetse na YouTube. Yaje gukora imiziki iba hit cyane. Zimwe mu ndirimbo rero zaje gukundwa cyane n'abatari bakeya ku rubuga rwe rwa YouTube, nk'uko bigaragara zakurikiwe n'abarenga miliyoni. Harimo iyo bita Yanga, ni indirimbo nziza cyane. Ese muraho murakoma, urukumbuzi rwo ni rwinshi, ubabwira uti yambi, ubabwira uti yambi. Indi ndirimbo rero yakunzwe ya Amaron niyo bita Byakubaho, ni indirimbo nziza cyane nayo. Mbere yuko nkunda sinzi uko byaje, nawe byakubaho, byakubaho, ukuri byakubaho, uri umuntu byakubaho, kize kuri rwose byakubaho. Indi niyo bita Single, yakoranye n'umuhanzi wo muri Uganda bita Weasel. Fire, fire, burn, now we burn. Made beats on the beat. Booty bongos away, you the best. Yemerera mfate kuri West, rekana n'aba young boys want it fake. Nunguhe sample of taste. Same way I've been feeling this loving, yeah. Nyemerera nkore kuri zowe ziri hirya hino nshakisha umubebe. Finally girl je mbonye wowe. Indi niyo bita Delila, yakoranye n'uwo bita Ally Soudy. Abantu ni bane, Yongwino Delila, Yongwino mfashe, Yongwino Delila, Yongwino ntabare ngosi. Indi nziza cyane niyo bita Ngirente. Ese ngirente, mana yanjye ngirente, njye ndumva naniwe, ko mbona ibintu byose byabaye uruvange. Ndarira, ndigunga, nkarira, ntawamoza amarira. Muri uyu mwaka wa 2025 nibwo dutayemo umuzigo mwiza cyane, indirimbo bise Ni Imana cyangwa se Ni Imana. Uko wabivuga byose cyangwa uko wabivuga kose, byose ni kimwe. Amaron rero muri 2019 yaje gukorana igitaramo n'uwitwa Burna Boy, ajya kuri stage ye araririmba,
mu iserukiramuco ryiswe Burna Boy Experience ryabereye mu Rwanda, aho bita muri arena, aho cyabereye. Muri uwo mwaka kandi yaje gukorana ibitaramo n'abitwa ba Shiba Karungi wo muri Uganda, ba Bruce Melody, ba Riderman, Safi, Marina, Queen Cha, Jay Polly ndetse icyo gitaramo rero yahuriyemo n'abo ba Jay Polly cyabereye muri Camp Kigali. Muri 2025 rero yatangaje ko afite album nshya izaba igizwe n'indirimbo 12 izasohoka mu itangiriro rya 2026. Iyi ni album itegerejwe n'abantu benshi nk'uko yabitangaje bamutumira kuri RBA ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 muri 2025, aho yagize ati nari maze igihe kingana n'umwaka urenga mpugiye mu bintu byo gukora album cyangwa se kuyitegura. Ubwo muri izi mpera za 2025 mu matangiriro ya 2026 nzabagezaho album y'indirimbo zigeze kuri 12, harimo n'iyi ngiyi mubona yitwa N'Imana, niyo ya mbere ziri kuri iyi album. Nk'uko mubyumva rero yarabiteguye, album turayitegereje, itegerejwe n'abantu benshi cyane, ndagira ngo tuzabe tuhabaye album ye tuyishyigikire, tumwereke urukundo nk'abafana be, kandi nkwibutsa niba ukunda kuko Amaron uri umufana we, ukaba ukunze kino kiganiro dukoze cyangwa kino cyegeranyo, byandike muri comment, duhe n'ibitekerezo, tubwire n'undi muntu wese wumva twazakoraho ikiganiro. Murakoze. Nibutsa gukora subscribe niba utarayikora, ukore share na like kugira ngo ikiganiro kijye kikunyuraho gatanu ku kandi. Murakoze.